Hapfuye nyagupfa. Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye gacamigani ka kandi kanyurangabo kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari, tubashyize igorora nimwimara amaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakirundiramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa se batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singa yavuze ko utazi yava atamenya n'iyo ajya. Mbaye ikaze banyakugira Imana bene Imana, muraho neza ariko? Banyarwanda banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa, nimugire amahoro Imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi rutikanga rwogwa udatinya urugamba singwa barasingwa urwa ndetse bikinarika agapfubyi karerwa n'utundi. Ibirari by'insigamugani. Hapfuye nyagupfa. Uyu mugani bawuca bakurikije ubukene bw'umuntu cyangwa ibyago akunda kwiharira kurusha abandi, iyo rero byiyongereyemo ibindi niho bavuga ngo hapfuye nyagupfa kuko yari abisanganywe, kuko yari abisanganywe. Ibyo hanyuma rero bikaza ari insongereza igihuhura wakomotse kuri Rusine rwo mu Nkobwa za Gishike nk'Inyabisindu ngo naho ari Butare ahasaga umwaka w'1400. Uti byagenze bite? Rusine uwo nguwo yari umubanda ukomoka kwa Mashira, yari umukire cyane afite amatungo n'abagaragu. Rusine yari afite n'abagore batatu, uwa mbere yari Mukanyebya, uwa kabiri Mukamugenza, bose bari barabyaranye. Umuhungu we w'imfura yabyaranye na Mukanyebya yitwaga Nyagupfa. Uwo mwana akurana ubudabagizi kuko nyina yari inkundwakazi cyane bitavugwa. Amaze kuba umusore Ndabara Nyagupfa bamusohoza ibwami, nuko ajyana ingishywa nyinshi cyane kuko nyina yari inkundwakazi. Agezeyo ajya mu itorero hamwe n'abandi bahungu, ariko iby'itorero biramuyobera, maze inka yajyanye azadukamo arazigabaye. Abandi bagumya kumwogeza ngo agire ubuntu, nawe arashyekerwa arazitsemba cyane arazimara. Bukeye umugaragu mukuru bamuhaye abonye ko inka zimushiranye, yibaza uko azabibwira Rusine. Arangije ati nzavuga ko yazitanze mbahe, ariko kubwambuza uko ngira. Aragenda atekerereza Rusine uko umuhungu we yamaze inka aziha bagenzi be. Nuko Rusine atuma undi mugaragu kuri Nyagupfa, arangije aramubwira ati genda umumbwirire azanyitabe vuba, kabone ndetse n'aho bamwangira kuza azaze, icyaha kizaba icyanjye. Intumwa iragenda, ariko igenda Mukanyebya yarakariye cyane wa mugaragu wabivuze kuko yamuregeye umwana. Nuko umugaragu batumye agitirimuka, Mukanyebya ahamagara Rusine aramubwira ati abagaragu bawe batangiye kunyangira umwana nk'uko banyanganye n'abagore bawe. Igituma rero yavugaga atyo ni uko uwo mugaragu wareze Nyagupfa atari uwo mu rugo rwa Mukanyebya. Ngaye nguko. Rusine rero aramusubiza ati ihorere ihorere ntibigoranye, niba bamubeshyera nzabona inka zanjye. Nuko umugaragu watumwe agarukana na Nyagupfa. Bageze mu Nkobwa, ise amubaza Mukanyebya ari aho ngaho ati inka zanjye ziri hehe? Nyagupfa arangije ati ntabwo nziheruka, nazitanzeho ubuntu. Nuko Mukanyebya abyumvise akubitwa n'inkuba, araturika ararira ati nari nzi icyo abakeba bazankorera, barampize none baranshyikiriye pe. Nuko Rusine abwira Nyagupfa ati guma aha ngaha uzajya undagirira izisigaye. Ngahe nguko. Nuko Rusine ajya gusohoza undi mwana witwaga Makaka, nawe Nyagupfa ayoboka mu nka za se, ariko rero no kuziragira byaramuyobeye. Ndabara Nyagupfa, maze rubanda rwo mu Nkobwa rutangira kumukwena cyane. Bukeye Rusine araga abana be bose abaha inka, ariko Nyagupfa we ntiyamuha n'impomarutaro kuko umunani we yawupfushije ubusa. Abandi rero baratunga baratunganirwa. Nyagupfa rero amaze kubura umunani mu nka, atangira kuragira no kuraraguza, akajya arara aho abonye, bigeze ubwo arwara amavunja aramwarika. Akomeza kuyadugagirana, ageze ahitwa Igihara cya Mwogo mu bantu atazi, amavunja amufatanya n'uruhato maze aramwivugana. Iyo hakaba umuntu waturutse iwabo mu Nkobwa arabimenya, asubira ajya kubikira Rusine. Inkuru isakara mu Nkobwa, uhuye n'undi akamubaza ati: "Mwene Rusine wapfuye ninde uwo?" Undi yarangiza ati: "Hapfuye Nyagupfa." Uwabazaga ati: "N'ubundi yari yarapfuye, byabaye guhuhuka." Iyo nkuru mbi rero irakorerana igera kuri Mukankebya. Ayumvise, ishavu n'agahinda biramwegura, nuko ariyahura. Niyo mpamvu rero ituma iyo babonye umuntu ufite ibyago bitamusibaho bamwita Nyagupfa. Naho yaba apfuye adafite akamaro, bati: "Hapfuye Nyagupfa." Ngahe nguko rero ibirari by'insigamugani "Hapfuye Nyagupfa". Wibuke gukanda subscribe, like, usige n'igitekerezo. Ikindi kandi wibuke gusangiza bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo umuco nyarwanda ukomeze usugire. Njyewe ni Umusizi Rutikanga.